Ibihe byiza, abakunzi ba Iwacu TV. Wowe wakanze subscribe, nawe utari wakanda subscribe, mwati icyo ngicyo ukande subscribe rwose. Reka mubwire noneho niyori. Abamotari rwose bafite umuhangayiko, bafite umugagaro, bafite agahinda karenze ukwemera. Ibi bintu abamotari barimo gukorerwa muri kino gihe ntago bibaho. Umumotari arimo guhonyorwa n'amategeko. Ndagira ngo ikintu ndimo gusaba abanyamakuru bagenzi bacu bafite social media, bafite media zirebwa, abantu bari hejuru, cyangwa umuntu urebye ino video, ndagusabye kugira ngo igire ahantu igera, byibura ishobore kuba yagera kuri Nyakubahwa Paul Kagame. Na niyo uramfasha aha ngaho kugenda ungavaringamo gake gake, ndetse nkurikiza kugira ngo wowe ugiye kuba nk'umuturage, nk'umumotari muri wenda kagore ku rundi twabikora, ugiye kuza umeze nk'umumotari muri makeya ubangamiwe, uzaba wikiriza kandi umeze urimo gusaba inkunga cyangwa gusaba ibihano bigenda bifatirwa abamotari bimwe na bimwe usanga barimo kubaziza ubusa byagenda bikurwaho. Ndagira ngo abamotari bamaze igihe kinini cyane nyuma y'uko bandikirwa contravention. Ibaze umuntu w'umugabo akajya gukorera amafaranga, kumva niyo. Ndakumva cyane, ndakumva. Ukuntu bibabaje, umuntu w'umugabo akorera amafaranga, ariko ugasanga asohoye moto ikorera amafaranga 10,000, ariko ku munsi bamukase contravention y'30,000. 30 pe. Ukibaza ati: "Se uwo muntu azatera imbere gute?" Contravention za leta none ubu ngubu ibintu byarakaze, nta nubwo umumotari agicungwa n'umupolisi. Reka. Bazanye ngo ibyo bita indege za drone za drone zikontorora. Yabawe. Ibyo nabyo ni ibintu kugenda bikoma iterambere ry'umumotari mu nkokora. Kandi abamotari bafite ikibazo rwose gikomeye cyane, uretse gutabarwa na HP nta wundi muntu wakemura ikibazo cya bamotari. Ariko njyewe naciye ahantu uno munsi nsanga abamotari barimo baritunganya ngo umva, reka nkubwize ukuri pe, bamerewe nabi. Uzi ko batanagihaha, nta nubwo bagihaha. Abamotari agahinda bafite, barimo guterwa na leta y'u Rwanda. Leta yakabahujije amarira. Imana, reka njye mbivuge ikiba kibe. Ahangaha ngiye kubivuga, ababasha gukata mukate muri ino video ibyo ngiye kuvuga, ababasha kuba mwasharinga musharinga ino video igere ku bantu benshi cyane, igere kure. Ariko abamotari akarengane bagiye bahura nako kagirwe gutya kaveho. Ndimo gusaba abantu bakoresha interineti kurusha abandi bose, mudusharinge, mukore amavideo mwamagana akarengane abamotari barimo guhura nako. Muri makeya simvuze ngo ni imyigaragambyo, ariko duse nk'aho dusabira imbabazi nkatwe abanyamakuru, nkatwe turebera umuturage, nkatwe twavugira umuntu kugira ngo agire aho agera kure, duse nk'abamagana ibikorwa bibi birimo gukorerwa abamotari ndetse bacirwa amande. Ibaze umumotari, parikingi yonyine ziri mu Rwanda ni nkeya cyane, ariko ugasanga barimo kumwandikira ngo yaparitse muri muvezari, ukamusanga amwandikiye 10,000. Noneho ngo iyo hashize iminsi uwabuze 10,000 azabona inoti 20,000. 20 koko. Kuko ngo iyo hamaze iminsi 2. Ubundi reka tubanze tujye muri détail mundi moto ubundi ngisora angahe? Moto nshyashya igisohoka isora amafaranga 145,000. Nk'aho ibyo bidahagije, ubwo nose ni assurance, agahita yishyura ipatante ry'8,000, akishyura imisoro ya Rwanda Revenue 20,000, bizahora n'umwaka wose. Ariko nk'aho ibyo bidahagije, umumotari aba ashaka gukamwamo andi mafaranga nyuma y'ayo ngayo ngo yaparitse mu vezari. Nimba ujya ugenda mu mujyi wa Kigali ubona moto zirimo no kumva niyori Ndakumva umfashe cyane. kwikiriza, ubona moto zirimo, ese ubona moto ubona parikingi zirimo zingana na moto zirimo, ku buryo ki umumotari ataparika mu vezari? Wenda n'urugero, reka mbanze wenda nkore nk'urugero ngenze umujyi wa Kigali ukuntu umeze. Reba kugira ngo uvuye Nyabugogo, reba uvuye hano Nyabugogo, reka wenda ufate Nyabugogo, Nyabugogo ujya mu Gatsata, ujya za Karuruma. Uvuye hano Nyabugogo ujya za Karuruma harimo icyapa kimwe cyonyine cy'abamotari Kimwe kiri aho gusa. bita ku cyerekezo. Kugenda kugera Karuruma ni icyapa cya bisi. Ese umumotari azava ku cyapa azava Karuruma ajyanye umugenzi wenda Kanyomba, amutwara amugeze Karuru? Azava Nyabugogo ajyanye umugenzi Kanyomba, kuko nta cyapa gihari, amutwara amugeze Karuruma? Wumva ukuntu binababaje. Ariko nyuma y'uko ibyo ngibyo byose umumotari akore, ari video imaze iminsi irimo gucicikana y'umugabo uba ushaka kurira, kugira ngo abantu benshi cyane mukurikirana media Nawe mwarayibonye. narayibonye, reka nawe narayibonye. Avuga ati rwose abamotari turimo guhemukirwa, hagire igikorwa byibura turebe nimba ibihano bifatirwa umumotari byareka gukomeza gucicika ndetse byareka gukomeza kubangamirwa, ko muri ino minsi ngo nubwo barimo kwandikirwa batazi n'ikibanditse bitewe n'indege bazanye itagira abapilote ariyo bita drone, rwose iri mu kugenda ibandikira amanywa rwose uko bwije uko bukeye ibandikira, ndetse ikaba ibahoza ku nkeke. Abamotari benshi cyane bakomeje gusaba imbabazi bavuga ati ikibazo cyabo uretse gukemurirwa muri perezidanse nta handi hantu cyakemurirwa.